Bikira Mariya tuvuga iki ku mubyeyi Bikira Mariya? Ese kuki hari abantu batamukunda hakaba n'abamurwanya, biterwa n'iki? Ese kuki hari abantu barwanya ishapule bakarwanya kwiyambaza abatagatifu? Ese abo bantu ni bande? Ni bantu ki? Barashaka iki? Yezu Kristo akozwe. Bavandimwe muri Yezu Kristo, bavandimwe mwiyambaza Bikira Mariya, bavandimwe inshuti z'abatagatifu, bavandimwe mwiyambaza abatagatifu, bavandimwe mushaka ubutagatifu, Yezu Kristo akozwe. Hari urugamba turwana imbere muri Kiliziya, hari n'urugamba turwana n'abari hanze ya Kiliziya. Ubukristo ni intambara ntagatifu yo mu mutima, atari yo mu masasu cyangwa se mu bindi bikorwa by'ubugome. Pawulo intumwa akaba bidusobanurira mu Banyefeso umutwe wa 6 umurongo wa 10 kugera kwa 20. Mbere yo kugira icyo mvuga kuri Bikira Mariya, twabanza tugasoma icyo ijambo ry'Imana ubwaryo rimuvuga. N'abamurwanya akenshi baba bafite iyo Bibiliya, kandi uyifashe ukabisoma, uyifashe wabisomamo, kuko ibyo byose izina rya Bikira Mariya ntabwo barihanaguye muri Bibiliya zabo. Mu Ivanjiri ya Luka umutwe wa mbere umurongo wa 26 kugera ku wa 56. Aho ni ahantu buri mukristo yagombye gusoma kenshi, akaza hazirikana igihe kirekire niba kuko akunda Bikira Mariya. Ese na Yezu Kristo ubwe, kuko ni ibanga ryo gucungurwa kwacu, kwigira umuntu kwe aza muri twe, uko umwanditsi w'Ivanjiri Luka abitubwira. Hashize amezi 6 marayika Gaburiyeli atumwa n'Imana mu mujyi wo mu Galilaya witwa Nazareti, ku mukobwa w'isugi wari warasabwe n'umusore witwa Yosefu wo mu muryango wa Dawudi. Uwo mukobwa yitwaga Mariya. Marayika ziwaba aramubwira ati, ndakuramutsa mutoni w'Imana, Nyagasani ari kumwe nawe. Yumvise mu magambo arikanga, yibaza icyo ndamutse ivuga. Marayika aramubwira ati, wigira ubwoba Mariya, kuko wagize ubutoni ku Mana. Dore ugiye gusama inda, ukazabyara umuhungu, maze ukazamwita izina rya Yesu. Azaba umuntu ukomeye, kandi bazamwita mwene Nyirijuru. Nyagasani Imana azamwegurira ingoma ya se Dawudi. Azategeka umuryango wa Yakobo ubuziraherezo, ingoma ye ntizashira. Nuko Mariya abwira marayika ati, ibyo bizashoboka bite, kandi nta mugabo mfite? Marayika aramusubiza ati, Roho Mutagatifu azakumanukiraho, maze ububasha bwa Nyirijuru bukubundikire mu gicucu cye. Ndetse ugiye kuvuka azaba intungane, kandi azitwa umwana w'Imana.
dore Elizabeti mwene wanyu nawe yasamye mu zabukuru, ubu kwezi ni ukwa gatandatu, kandi ubundi yitwaga ingumba kuko nta kinanira Imana. Mariya aravuga ati ndi umuja wa Nyagasani, byose bimbeho nk'uko bivuze. Nuko marayika amusigaho aragenda. Muri iyo minsi Mariya yarahagurutse agenda yihuta ajya mu misozi miremire mu mujyi wa Yuda. Agera kwa Zakariya aramutse Elizabeti. Nuko Elizabeti yumvise indamutso ya Mariya, umwana atwite yisimbiza mu nda, maze Elizabeti yuzura Roho Mutagatifu. Arangurura ijwi ati wahebuje abagore bose umugisha, n'umwana utwite arasingizwa. Mbikesha iki kugira ngo nyina w'umutegetsi wanjye angenderere? Dore mbaye numva indamutso yawe, umwana yisimbizanya ibyishimo mu nda yanjye. Urahirwa wowe wemeye ko ibyo watumweho na Nyagasani bizaba. Nuko Mariya nawe aravuga ati umutima wanjye urashingiza Nyagasani, kandi uhimbajwe n'Imana umukiza wanjye, kuko yibutse umuja utavugwaga rwose. Kuvuba amasekuruza yose azanyita umuhire. Ushobora byose yankoreye ibitangaza, izina rye ni ritagatifu. Impuhwe ze zisesekarizwa abamutinya bo mu bihe byose. Yagaragaje ububasha bw'amaboko ye, atatanya abantu birata. Yahananuye abakomeye abakura ku ntebe zabo, maze akuza bintamenyekana. Abashonje yababwirije ibintu, abakungu basezerera amaramasa. Yagobotse Isiraheli umugaragu we, bityo yibuka impuhwe ze nk'uko yari yarabibwiye abakurambere bacu, abigirira Aburahamu n'urubyaro rw'iteka. Mariya yamaranye na Elizabeti nk'amezi 3 abona gutaha. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Ese rwose usibye gushotorana, usibye kuba umuhakanyi, ninde wamara gusoma iyi vanjiri akongera kuvuga ngo Bikira Mariya ni umugore nk'abandi? Ese ninde wamara gusoma iyi vanjiri akavuga ngo musenga Bikira Mariya? Amagambo tumubwira dusubiramo ayo marayika yamubwiye, ayo mutagatifu Elizabeti yamubwiye. Nta na kimwe duhimba. Iyo ndakuramutsa Mariya. Ese wowe uri iki? Urinde kugira ngo uvuge ko ayo magambo nta gaciro afite, cyangwa urinde kugira ngo ucire urubanza abayavuga? Njye ntacyo nshaka kukuvugaho, ariko data wowe ufite ibyo mvugaho da. ngo nafashe Imana nzima, nako sinzi uvuga uwo ari we, nyisimbuza Bikira Mariya. Ese wowe ariya magambo kuki wayahanaguye ukayakura muri Bibiliya? Reka nkwibarize. Ese niba utarayakuyemo kuki nta gaciro yaha? None se ni Mariya wirase? Ni amagambo yasohotse mu kanwa k'umumarayika. Ibyo twavuga byose, ibyo twamuvugaho byose biravuze hariya, kandi bivugitse neza, ndetse twe ntidushobora kubisubiramo uko byakabaye ngo tunabibashe. Roho Mutagatifu azagutwikira. Ubu rero nitwita Bikira Mariya ngo nyina w'Imana ngo turatukana. Ayo magambo se ni ayacu? Birababaje kubona hari abantu bibasira Bikira Mariya nkaho hari icyo yabatwara. Kandi noneho ikibabaje bakibwira ko barimo kurwana ishyaka ry'umwana we Yezu Kristo. Gusa rero ntabwo bitangaje, kuko abenshi muri bo ibyo byose si Abagatolika. No muri Gatolika harimo abantu nyine badafite, nkuko harimo abatazi Yezu ubwe, harimo n'abatazi Bikira Mariya uwo ari we, ariko mu by'ukuri bakomeza kugenda muri Kiliziya. Muri bo ntiharimo abantu wasanga barwanya Bikira Mariya bivuye inyuma. Ariko birababaje none abantu bitirirwa izina rya Yezu Kristo batinya kugenda bakora ubutumwa barwanya Bikira Mariya.
mu by'ukuri ubutumwa bwabo ese ubwo ni Yezu Kristo ko kuba yahagurutse ajya gusebya nyina? Yezu Kristo koko yahaguruka akajya gukora ubutumwa bwo gusebya nyina? Ese yajya kwivuguruza? Kuko aya magambo nayo naye uriya mumarayika wayavuze nayo Yezu Kristo ubwe nyirizina. Roho Mutagatifu wavukiye muri Elizabeti igihe Mariya ahingutse maze acyumva indamutso ya Mariya, yuzura Roho Mutagatifu. Aho Bikira Mariya ari na Roho Mutagatifu bahari. Yaratoranyijwe, yagizwe umutoni. Ese gutoneshwa nyine yaratoneshejwe kugira ngo natwe dutone. Ntabwo ari wenyine bifitiye akamaro. Nkuko nawe hari ibyo ufite abenshi badafite. Ariko Nyagasani ntiyabiguhereye kugira ngo ubirye wenyine cyangwa wibereho uko ushaka, yagira ngo ubisangire n'abandi babeho, ubesheho abandi ukurikije ibyo yaguhaye. Nta muntu, nk'uko ijambo rya Nyagasani bitubwira, impano usibye n'ibyo bintu bisanzwe, impano muri Kiliziya ntabwo zihwanye, ariko zose zitangirwa akamaro rusange. Usomye ibaruwa ya mbere y'Abanyakorinti umutwe wa 12 n'uwa 13, cyane cyane uwa 12 wabisobanukirwa. Ndetse niba Bikira Mariya yarahawe ubwo butumwa bwo kwitwa umwana w'Imana, wowe urashaka kwireshyeshya nawe, nta wundi uzigera kwita nyina wa Yesu. Uwo waba uri we wese, Yesu Kristo ntazavuka kabiri mu mateka. Yaravutse kandi nyina yitwa Mariya. Bibiliya irabitubwira. Umuntu uzi kubwira ngo byanditse he, ujye ubimwereka aho ngaho nakubwiye. Niba ushaka kumenya Bikira Mariya, imirongo yose imuvuga ndayikubwira, kandi imuvuga uko ari, nta kimwambura kandi nta kimwongereraho, kubera ikuzo rya Yezu Kristo, umwana w'abapfuye akazuka, umutegetsi n'umukiza wacu. Singizwe Yezu Kristo wadupfiriye ukazuka. Uko marayika avuga Bikira Mariya, uko Elizabeti amuvuga yuzuye Roho Mutagatifu, wabirenzaho ikigo? Ndakuramutsa Mariya, ni amagambo ya marayika. Wuzuye ide muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha. Wuzuye ide muhorana n'Imana na Gaburiyeli. Wahebuje abagore bose umugisha na Elizabeti. Na Yezu umwana wabyaye, Yezu yamubyaye nk'uko Gaburiyeli abivuga, n'ahandi turi bubone Mariya abyara umwana we. None se Yezu ntasingizwa? Na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Noneho icya kabiri cyo kumusaba ngo adusabire. Noneho rero nicyo kibaye ikibazo. Ibyo ngibyo bya mbere se uzavuga ngo ntibiri muri Bibiliya? Noneho ariko dukomeze tuvuga gato indi mirongo imuvuga. Umubyeyi wacu Bikira Mariya, mama wa Yezu n'uwacu, ivuka rya Yezu. Bisangira ngo Yezu avuke baye kuvuga Bikira Mariya? Dore ko hari abantu hari bibwira ko ngo ariko rwose hari ibintu bibabaje pe. Genda usome ivuka rya Yezu muri Luka 2:1, ugende ubyerekeranye n'amavuko ye no gukura kwe mbese akiri umwana no guturwa kwe mu ngoro, ugeze ku murongo wa 52. Mbese umutwe wa 2 wose uzasangamo Bikira Mariya. Bikira Mariya aho bavuga bati Yosefu nawe ava mu mujyi wa Nazareti wo muri Galileya aja mu mujyi wa Dawudi witwaga Betelehemu yo mu Yudeya, kuko yari uwo mu muryango wa Dawidi, agira ngo abarwe n'umugore we Mariya wari utwite. Nuko bagezeyo, umunsi wo kubyara uragera, abyara umuhungu we w'imfura. Mariya abyara umuhungu we w'imfura. Ese uramumwakira iki? Urinde
hari ubwo se Yezu Kristo yigeze ahakana ko ari umwana wa Mariya, ko ari umuhungu we w'imfura? Wowe ukunda Yezu rero cyane ku buryo rwose urukundo rwakurenze maze ukaba ushaka kumwakanye. Abyara umuhungu we w'imfura, aratangira amworosha utwenda, amwakirana urukundo nye, amworosha utwenda, amuryamisha mu kavure, kuko nta wundi mwanya ukwiye bari babonye aho bacumbika. Ibyo niwe wabikoze? Kuki abantu ariko rwose, kuki umubyeyi wacu Bikira Mariya akomeza gushavuzwa bigezaho n'abo bantu bitwa ko bemera Yezu Kristo? Ntabwo bavuga izina rye, ntabwo bavuga wenda ngo nuko rero umugore wihitiraga sinamenya ababyaye umwana, uwo mwana ahita kuba umwana w'Imana, umugore ntibamenya iyo yagiye. Yitwa Mariya, izina rye rirazwi, niyo mpamvu dushobora kumuhamagara Mariya. Ahandi nuko bagenda bihuta abamarayika basanga Mariya na Yozefu n'uruhinja ruryamye mu kavure. Urwo ruhinja ni Nyagasani Yezu Kristo. Maze abawumvaga bose batangazwa n'ibyo abashumba bavugaga. Mariya we izina rye muri Bibiliya nyine, Mariya we yashyinguraga mu mutima we ibyabaye byose akabizirikana. Amabanga yose ya Yezu Kristo kuva akiri umwana arayashyinguye. Wowe urayazi? Yezu uri umwana uramuzi? Ibyo byose wari uhari? Hanyuma rero ujye kujugunya nyina iriya nkaho ntacyo yakoze, nkaho ntacyo amaze. Ibyo ari byose wenda ibyo abo bose bakora barwanya Bikira Mariya tubisanga mu buhanuzi bwa Simewoni yamubwiye igihe bamujyanaga mu ngoro. Nuko muri uwo mutwe wa kabiri nyine se na nyina batangazwaga n'ibyo bamuvugagaho. Nuko Simewoni arabashima maze abwira Mariya nyina wa Yezu. Ariko wagira ngo Luka yarazi ko hari abantu bazageraho bakabihakana. Mariya nyina wa Yezu. Mariya nyina wa Yezu ati dore uyu nguyu yashyiriweho kubera benshi muri Isiraheli impamvu yo kurama cyangwa gukira, azaba n'ikimenyetso bazagiriraho impaka. Nawe kandi inkota izakwahuranya umutima, bityo ibitekerezo biri mu mitima ya benshi bigaragare. Hano ku murongo wa 35 ni umutwe wa kabiri. Aho ngaho nyine niho duhera tuvuga ko Bikira Mariya ari umubyeyi wababaye, wasangiye na Yezu ububabare kugera ku ndunduro, kugera ku musaraba. Wowe wababaye ikize, icyo gihe wari uhari? None rero wikore ngo ugiye mu butumwa ugiye gusebya nyina wa Yezu. Nuko rero Bikira Mariya rero umutima ukomeza gushegeshwa, nabo bose bamusebya nkaho ari ikintu cy'igipampara nyine cyari gifunitse, wafunikisha ikintu gifite agaciro hanyuma wageraho ukagita. Yesu urumva ari kugira umuntu igikoresho nk'uko natwe twabigenza twebwe b'abagome. Yesu yakunze nyina urukundo rukomeye tudashobora no kumva. Urukundo mukunda rurakomeye, byanze bikunze abantu bakunda Bikira Mariya, Yesu nawe arushaho kubakunda urwo rukundo nyine. Yamuhisemo kuruta abagore bose babayeho, abazabaho n'abariho ubu. Niwe wenyine uzitwa nyina wa Yesu, nyina w'Imana, mwana Yezu Kristo. Niwe uzitwa nyina wa Nyagasani, nyina w'Umukiza, nyina wa Jambo. Nta na kimwe gihimbwa.
umukristo rero gatolika ntagomba gukangarana igihe avuga ibyo, agomba kubivuga ahubwo yemaraye kubera ko ari ukuri. dushobora rero gufata indi vanjiri ya Matayo tukareba abavuga ngo Bikira Mariya yanditseho muri Bibiliya icyo umuntu agomba kubabwira. Rambura isezerano rishya ubereka. cyavuga ivuka rya Yezu, uko nyine marayika yabonekeye Yosefu akamubwira ati humura, Mariya ntatwite ikinyendaro nk'uko abantu babivuga. Witinya kuzana umugeni wawe Mariya, kuko yasamye ku bubasha bwa Roho Mutagatifu. Ninde wundi wigeze asama atyo? Ninde se? Uwo muntu wasamwe ku bubasha bwa Roho Mutagatifu rero urumva yaragenewe kuba ikintu kijugunywiriya koko mu buzima bw'abemera Yezu Kristo. Kandi we yasamye se ninde noneho? Ni Yezu nyirizina. Azabyara umwana uzamwite Yezu, kuko uriwe uzakiza umuryango w'ibyaha byabo. Muri Matayo umutwe wa mbere umurongo wa 20 kugera kwa 21. Noneho rero ugakomeza mu mutwe wa 2 kwa Matayo, abanyabwenge baza kuramya Yezu. Baraza nyine ntibaje bavuga ngo ese ngo ababongo bari kumwe n'uyu mwana ngo bakora iki? Ese ngo uyu mugore ngo we ninde? Nkuko nyine bamwe mu bemera Yezu ubu ngubu bitwara gutyo nyine. Ese ngo uwo mugore se ngo ninde? Avuze iki se? Ngo icy'ingenzi ni Yezu di. Hari abanyabwenge ntabwo bagiye ngo bakore gutyo. Bubashye ababyeyi be, bakiriwe n'ababyeyi be, baramya Yezu Kristo, bafatanyije n'ababyeyi be kuramya Yezu Kristo. Ibyo natwe nibyo dukora. Nuko ngo babone inyenyeri barishima cyane. Binjiye mu nzu babona umwana na nyina Mariya. Urumva inshuro basubiramo kenshi muri Bibiliya ko Yezu na Bikira Mariya bari hamwe. None we uti nuko batandukanya byanze bikunze, nuko barapfukama baramuramya. Ntabwo ngo mubanze mwebwe mwigireyo ngo simwe mwatuzanye di. Uwo dushaka twamubonye. Si uko bavuze. Aho ni mu mutwe wa 2 ku murongo wa 11 kwa Matayo. Noneho mu guhungira mu Misiri, ni muri uwo mutwe wa 2 nanone. Umumarayika abonekera Yosefu ati byuka ujyana umwana na nyina uhungira mu Misiri, maze ugumeyo kugeza igihe nzakubwirira. Kuko Herode agiye guhiga umwana ngo amwice. Umwana, ufata umwana na nyina Mariya. Yosefu abyutse ajyana umwana na nyina. Umwana na nyina Yesu na Mariya. Ese urumva iryo banga data yahuje, Roho Mutagatifu yahuje, cyangwa Yesu ubwe? Wowe urumva ntacyo rivuze pe mu buzima bwawe bw'uwemera Yesu? Kuva mu Misiri mu mutwe wa 2 nanone, Yosefu arabyuka ajyana umwana na nyina. 2:21 Matayo 2:21. Noneho tukigira mu Ivanjiri ya Yohani. Ivanjiri ya Yohani hari ahantu 2 bavuga Bikira Mariya, ariko h'ingenzi yibanze mu mutwe wa 2 mu bukwe bw'Ikana. Ntabwo Bikira Mariya ari umuntu ubonetse wese. Ntabwo
muntu roho mutagatifu yashyize izina rye muri Bibiliya apfa kurihashyira gusa. Ku munsi wa gatatu i Kana mu Galileya bacyuza ubukwe, nyina wa Yezu yari yawutashye. Urumva ko rwose amuhaye umwanya. Ntabwo ari umugore ubonetse wese, nyina wa Yezu. Nuko ibyabaye rero uwo munsi, kandi Yezu n'abigishwa be bari bamutumiwemo. Divayi imaze gushira, nyina wa Yezu aramubwira ati nta divayi bagifite. Aha rero niho hatangirira bya bindi, aha niho twahera dutangira gusobanura biriya byo kwiyambaza abandi bantu dusanga Yezu Kristo. Kandi ibyo ngibyo bikaba bitangirira hano ku isi. Ubutumwa bwabo rero ntiburangirira hano ku isi, kuko twebwe twemera ko, kuko hari abantu bafite ukwemera kw'igice cyangwa se bemera Yezu ku buryo butari bwo, kandi bakiyita abakirisitu. Bumva ko nyine ngo abantu bapfuye ngo barasinziriye. Ubu ngubu se wowe tuzahurira hera? Twemera rero ko umuntu wabaye hano ku isi afasha abantu guhura na Yezu by'ukuri, nyuma yo kuva muri ubu buzima ubwo butumwa bwe abukomeza. Kandi hari ibimenyetso Kiliziya iheraho kugira ngo yemeze ko amasengesho y'uwo muntu arimo gukora ko. Hari ibyo nyine muri rwa rubanza bakora kugira ngo bagire umuntu mutagatifu. None se ubu nta munyarwanda w'umutagatifu wari wagirwa umutagatifu, nta murundi, nta muzayirwa. Urumva zayirwa nako abanyakongo bafite abahire batarashyirwa mu rwego na Kiliziya rw'abatagatifu. Ariko twe mu Rwanda nta n'umuhire, mu Burundi ashwi, Tanzania ashwi, ibihugu byinshi bya Afurika. Ntabwo ari ibintu byoroshye. Umutagatifu ntabwo ari umuntu ubonetse wese. Aba yinjiye koko umutima wa Yezu. Iyo rero ari muri ubu buzima abantu baramwiyambaza, ati rwose wadusabiye. Ese ibyo ngibyo niduhura nabyo mu buzima bwa buri munsi, yewe ujye udusabira. Si umuntu tuba tubwira, ujye udusabira rwose. Iyo avuye muri ubu buzima rero akomeza ubutumwa bwe, dushobora gukomeza kumubwira ati kanaka udusabire, kubera ko duhujwe, twunze ubumwe muri Yezu Kristo wazutse mu bapfuye. Rero tubikorera na Bikira Mariya n'abandi batagatifu bose. Ibyo biragoye kubyumva, usibye abantu basesewemo n'ubuhakanyi, nta roho mbi y'ubuhakanyi ishaka gusenya ukwemera Gatolika. Hari rero n'ibyahanuwe kuri Bikira Mariya, ariko twari turi mu Evanjiri ya Yohana aho ngaho. Bikira Mariya ati nta divayi bagifite. Yezu aramusubiza ati mubyeyi, ari njye ari nawe, ibyo tubigenzemo dute? Mubyeyi, byongeye igihe cyanjye ntikiragera. Nyina abwira abaherezaga ati ibyo babwira cyose mugikore. Nuko Yezu nibwo nyine yagenda agatubura amazi. Nuko ibyo birangiye ahindura divayi, amazi ahindura divayi. Ibyo birangiye Yezu amanuka ashyika aho i Kana mu Galileya, niho Yezu yatangiye ikimenyetso cye cya mbere, maze agaragaza ikuzo rye. Nuko abigishwa be baramwemera. Icyo gihe byatumye abantu bamwemera kubera Bikira Mariya, isengesho rye, kuba yari ahari. Bikira Mariya yatangiranye ubutumwa na Yezu mu Evanjiri ya Yohana mu mutwe wa 2, baburangizanya ku musaraba mu mutwe wa 19 umurongo wa 25 kugera kwa 26 na 7. Nuko maze Yezu aravuga, abwira Yohana. Iruhande rw'umusaraba wa Yezu hari hahagaze nyina na nyina wabo Mariya muka Kilopa na Mariya Magadalena. Yezu abonye nyina ahagararanye na wa mwigishwa yakundaga, abwira nyina ati mubyeyi, dore umwana wawe. Abwira na wa mwigishwa ati dore nyoko. Guhera icyo gihe uwo mwigishwa amujyaniwe. Bikira Mariya yaherekeje Yezu kugera ku musaraba mu butumwa bwe
na n'ubu rero uwo mubyeyi aherekeza umukristo mu butumwa bwe kuva akitwa umukristo kugeza arangiza ubutumwa bwe hano ku isi. Noneho rero biriya Simewoni yahanuriraga Bikira Mariya tubisanga no mu gitabo cy'Intangiriro umutwe wa 3. Nyuma y'uko umuntu acumura yasezeranyizwa umucunguzi, ariko havugwamo umugore uzabigiramo uruhare, nk'uko ari umugore wari wacumuye nyine, ari umugore wari wagize uruhare kugira ngo icyaha kibe, wari wacumuje. Noneho Uhoraho yashatse ko hazaba umugore uzacungura, uzagira uruhare mu gucungurwa kwa muntu. Abwira umugore ati nkiza inzigo hagati yawe n'umugore. Abwira inzoka nako Uhoraho, nkiza inzigo hagati yawe n'umugore, hagati y'urubyaro rwawe n'urubyaro rwe, ruzakujanjagura umutwe nawe urukomeretse ku gatsinsino. Intangiriro 3:15. Hagati rero y'urubyaro rwa Bikira Mariya n'urubyaro rwa Sekibi hari inzigo rwose. Niyo mpamvu umuntu ujya kurwanya Bikira Mariya nawe ajya amenya aho yahagaze nyine. Kandi njyewe nemera ko nta muntu kabone naho yaba umuporosho yaba hehe waba warahuye na Yezu Kristo by'ukuri ngo atinyuke kuvuga nabi Bikira Mariya cyangwa kugenda akora ubutumwa abuza abantu kugira icyo bamubwira kimuhesha ikuzo. Ibyo ntibishoboka. Bariya bose biruka mu ngo bagenda bavuga nabi Bikira Mariya nuko batazi na Yezu wari. Nta gushidikanya. Niyo mpamvu narangiza ubwo nyine twumvise ibyo ari byo ko kwiyambaza abatagatifu ari ibintu n'ubundi dukora guhera no muri ubu buzima. Dukeneye abantu baduheka nk'uko ntawe utarahetswe mu mubiri. Dukeneye n'abantu baduheka muri roho, baheka roho zacu. Muri ubu buzima hari abantu babidufashamo. Icyo kintu rero cyo bita mu Gifaransa mediation, umuntu ushobora kuguhuza cyangwa ubuhuza, nicyo mu kinyejana cya 16 umuntu witwa Luteri wari umupadiri yashatse gusenya. Kubera ko yari umupadiri avamo bimunaniye, atumvikanye n'abayobozi ba kiliziya, avamo nabi, arangije ajya arongora umubikira. Urumva ntiyashobora kugira ngo nyine abone amasakaramentu agira ate yamumanyira gukora ku buryo atandukana na kiliziya, ashyiraho ibitekerezo bigaragaza ko iyo kiliziya nta gaciro ifite, ko abantu kugira ngo babone ibyiza by'ijuru bashobora ubwabo kubyihanurira batanyuze ku basaseredoti, batanyuze kuri nde, byose arasenyagura. Ibyo rero byagize ingaruka mu buzima bwa kiliziya n'ubw'amateka, ku buryo nyine na n'ubu nyine hari abantu bumva ko nta muntu bagomba kwiyambaza cyangwa se ugomba kugira icyo abafasha. Nyamara ariko se njyewe bantera agahinda abo bantu. Ahubwo se bo ubwabo iyo barebye mu buzima bw'umubiri icyo bishoboreye ni iki? Mu buzima bw'umubiri ninde wikorera byose? Ninde udakeneye muganga? Ninde udakeneye mwarimu? Ninde udakeneye abayobozi? Ninde udakeneye? Ninde utarahetswe se? Ninde utazahekwa se bagiye kumuhamba? None rero uti njyewe nta nkunga y'umuntu nkeneye, urinde se? None rero no muri roho nuko ubuzima bwacu bw'umubiri n'ubwa roho ntugire ngo ntibisa, bifitanye isano rikomeye. Uko utibatije ni nako ukeneye n'abantu bagukorera n'ibindi bintu kuri roho yawe wowe ubwawe utakwikorera. Noneho rero ibyo ngibyo byose nabyinjiramo kuko sicyo cyari ikibazo, ariko tuzabivuga n'ahandi hantu. Ubwo nyine abo ngabo nibo bahakana penetensiya, bagahakana byinshi cyane. Ubutumwa bw'abasaseredoti ubwabwo nuko. Ibyo rero yose Yezu ni umunyampuhwe, ubwo afite uko azahura nabo. Ariko ibyo ari byose njye nta rw'iteka mbaciriye.
gusa njyewe nakwishimira ko ndi muri Kiliziya Gatolika, kaba nshobora kwiyambaza umubyeyi Bikira Mariya akamfasha, nkiyambaza abatagatifu bakamfasha, kandi nkabibona mu buzima bwanjye, kandi nkaba mfite abandi bantu dufatanye urwo rugamba rwo kurwana, nkaba mfite abo basaseredoti bashobora kumpa penetensiya bakangira inama, bakanyobora mu nzira y'ijuru. Hari rero inzozi Mutagatifu Yohani Bosco yarose, zanditswe nyine kubera ko yazibwiye papa Kiliziya ibona ko rwose ari inzozi zirimo amasomo menshi. Hari yarose nyine ubwato bunini wewe na papa buri mu nyanja, noneho hakaba hari andi mato menshi cyane, mato matoya najya kuba manini, ariko bwo buyaruta yose, wewe na papa. Ayo mato yose yandi yari mu nyanja nta kindi yakora gusibye kurasa bwa bwato bunini. Noneho ikintu cyafashaga ubwo bwato bunini ni iki? Hari inkingi ebyiri zererana, imwe ndende cyane n'indi iciriritse, zari zimurikiye ubwo bwato. Nuko kandi ubwo bwato ariho bwerekezaga, nuko urugamba rurakomera. Ayo matara ibyanda araburasagura kugeza igihe papa bamwiciye. Bamwishe bari mu bwato, barahaguruka batora undi, nawe aremera arahaguruka arongera arabutwara. Uko bugenda bwegera za nkingi ebyiri, niko ububasha bw'aya mato bwagendaga bukendera. Nuko baragenda nyine bamaze kwegera bwa bwato, bamaze kwegera neza za nkingi babuziritseho bazigeze iruhande, ububasha buva muri za nkingi ebyiri, hanyuma butsinda ababanzi barwanyaga bwa bwato nyamunini. Iki gihe rero tukaba twahakura amasomo muri iyo ntuza y'ibintu bitatu by'ingenzi abagatolika tugenderaho kandi bidufasha ku buryo bukomeye. Icya mbere ni Kiliziya iyobowe n'umuntu umwe wari we papa. Ibyo bituma hataba akajagari muri Kiliziya. Ntabwo ari abantu babiri batwara ubwato, ni umuntu umwe arabutwaye rero. Kandi mu myaka yose bumaze, nubwo bwanyuze mu mihengeri, bwakomeje gukomera. Niyo mpamvu umukristo gatolika yubaha papa kandi akamusabira rwose, akumva ko ari umushumba umuragiye. Ubwo ariko papa afite n'abandi bakorana nawe, abepiskopi bose, umwepiskopi wa diyoseze, abasaseredoti, abo bose bari muri abo bantu baturwanira urugamba rukomeye. Abo bose batuyoboye mu nzira igana nyine rwa rumuri rutanga ubugingo. Izo nkingi rero ebyiri zindi, imwe ni Ukaristiya, indi ni Bikira Mariya. Iyo Ukaristiya nta handi wayisanga usibye muri Kiliziya Gatolika, aho ari muri tabere nako ari igihe cyose, atari ukuvuga ngo twariye turatashye, ngo Yezu yari ahari igihe twaryaga. Oya, Yezu yiyemeje kugumana natwe kandi azabana natwe ubuziraherezo. Muri tabere nako rero arahari. Iryo banga rero ry'Ukaristiya ritubeshaho. Twishimira kuvuga ati dore ntama w'Imana, dore ikiza ibyaha by'abantu, dore Yezu. Wajya guhazwa uti umubiri wa Kristo, nta rubangura ariye gusa n'ifunguro. Oya, ni umubiri wa Kristo, ni Kristo uguza mu buzima bwawe. Hanyuma na Bikira Mariya twiyambaza, n'abandi batagatifu bose bagiye nyine batera intambwe, ariko Bikira Mariya ku isonga. Hari bane bakurikira iyo nzira, abanzi bayo bo ni benshi, hari nabo bose, ayo mato yose, ayo madini yose abereyeho gusa gusebya ibyo twishimiye. Kugira ngo rero umuntu ashobore guhagarara neza muri iyo nzira ari kumwe na Bikira Mariya, nuko ubuzima bwe buhinduka ituro rinogeye Yezu Kristo. Mu by'ukuri kizasenya Kiliziya ntabwo ari abo bantu bari hanze yayo, ni abayirimo imbere gusa. Rero nabo ntibazabishobora kuko Roho Mutagatifu ahari kugira ngo ayirengere, ndetse n'imbere ubwayo.
niyo mpamvu wo mu Kristo Gatolika uvuga ngo uriyambaza Bikira Mariya wagombye kwereka umuporosho cyangwa undi wese utamwiyambaza ko ufite icyo umurusha urushaho kubengerana ubutagatifu. Icyo nicyo kizamwereka koko ko ufite icyo umurusha, kandi ibyo koko birashoboka kuko Bikira Mariya dutabara akaduha ubuvunyi bwe bukaturushaho kudufasha gukataza dukorera Yezu Kristo uko bikwiye. Ndakuramutsa Mariya, wuje muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyara arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajya udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amen. Igihe rero cyarageze mu mayobera yo gucungurwa kwacu havuka isengesho ryo kuyazirikana abantu babifashijwemo na Bikira Mariya guhera muri Moyen-Âge nko mu kinyejana cya 11, 12 buri. Ayo mayobera yo gucungurwa kwacu sibo bayahimbye. Iryo sengesho rya Bikira Mariya twarizirikanyeho, irya Dawe uri mu ijuru naryo ririmo, turarizi. Nta na kimwe gihimbye, nta na kimwe abantu bihangishijeho mu isengesho rya Rozari. Gusa rero umutagatifu wari kwirakwije cyane ni Mutagatifu Dominiko. Nyine abavuze iryo sengesho bazirikana amayobera yo gucungurwa kwacu, amayobera ya Yezu Kristo bari kumwe na Bikira Mariya, byagiye birushaho kubaha imbaraga zo kwinjira muri iryo banga nyine, cyangwa bo ubwabo byo guhinduka rozari nzima, bagahinduka ibyishimo, bakuzura ibyishimo, bakababarana na Yezu Kristo, bakamurikira isi, kandi bakagenda bakira ikuzo rye, banayobora abo bahuye muri iryo kuzo. Ibyo rero iryo sengesho nyine rirakoreshwa kandi rifite akamaro. Ntawe rero ugomba kuvuga ngo ni ikigirwamana cyaheze. Muri iryo sengesho na Bikira Mariya dusenga, dufatanya nawe tuzirikana amayobera nyine yo gucungurwa kwacu. Ariko uwo mubyeyi turamwiyambaza, dushobora kugira ibyo tumusaba mu bubasha ahabwa na Yezu Kristo kandi akabikora. Nta n'ugomba kugira isoni zo kumubwira ati mubyeyi Bikira Mariya mfasha muri ibi, kubera ko nyine yahawe ku byiza bya Yezu Kristo, cyangwa se yahawe Yezu Kristo ubwe, kuko niwe wenyine witwa nyina wa Yezu Kristo. Niyo mpamvu rero atabara nyine, yatabara Kiliziya nk'uko nyine ziriya nzozi za Yohani Bosco zibitwereka, nk'uko yatabaye bariya bikana, na n'ubu atabara abana bari mu kaga, abana ba Kiliziya, abamwiyambaje mu izina rya Yezu Kristo wapfuye akazuka. Hahirwa biyambaza Bikira Mariya. Bikira Mariya agomba gukundwa akaniyambazwa, kandi abamwiyambaza bazabironkeramo umugisha muri ubu buzima n'ubuzaza. Njyewe nkunda ariye nabwiraga nyine abo bose baducira urubanza ngo twiyambaza Bikira Mariya, nturabizi niba Yezu Kristo azacira urubanza abakunze umubyeyi we Bikira Mariya bakamwiyambaza, urwo rubanza ndarwemeye. Azanhatira urwo ashaka, ndarwemeye pe. Hagaze urumva Yezu koko kuzira ngo wowe wakunze mama wanjye ngo agende wagicibwe we, koko urumva koko hewe ni ikinyuranyo. Kuko nyine muri Kiliziya byagaragayemo ko abatagatifu bose, abantu bose, nta n'umwe Yezu atagiye yerekana nyina nk'uko hariya ku musaraba yabigenje, ati ndabona unkunda dore na mama wanjye. Ariko rero nyine hari abantu tutakwirwa tunabwira Bikira Mariya, kuko iyo umuntu atazi Yezu Kristo, atazi ibyo, atamwemera, mbese nta wahera heza umubwira nyina kandi n'umwana atamwemera. Ikintu cya mbere rero kuri bose ni uguhura nyine na Yezu Kristo, guhura na Yezu Kristo, kandi iyo uhuye nawe ahita aguhuza na nyina. Umuntu wese wahuye na Yezu Kristo by'ukuri byanze bikunda azamwereka nyina ye, ati uyu ni mama wanjye, dore nyoko, dore mama wawe, dore umwana we.
arahirwa rero uwo muntu, aho kugira ngo abe ikivume nk'uko bamwe babitekereza. Nyagasani Yezu, babarira abantu bose batuka umubyeyi Bikira Mariya. Umubyeyi Bikira Mariya, sabira abo bose bagusebye, kandi n'abakwiyambaza ubahe, kuko ubarinde kugusebya mu byo bavuga no mu byo bakora, ahubwo bagira abatagatifu by'ukuri mu izina rya Yezu Kristo wapfuye akazuka.